Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA ku bufatanye na Banki y'Isi ku itariki enye Ukuboza umwaka w'2020 mu Karere ka Gisagara yatangije ku mugaragaro ibikorwa by'umushinga Jyambere ugamije kwegereza serivisi z'ibanze zifasha mu iterambere impunzi n'Abanyarwanda batuye mu turere dutandatu turimo inkambi z'impunzi aritwo Akarere ka Gatsibo karimo inkambi ya Nyabiheke Akarere ka Gicumbi karimo inkambi ya Gihembe Akarere ka Gisagara karimo inkambi ya Mugombwa Akarere ka Karongi karimo inkambi ya Kiziba Akarere ka Nyamagabe karimo inkambi ya Kigeme ndetse n'Akarere ka Kirehe karimo inkambi ya Mahama Uyu munsi tugiye kugaruka ku buryo ibikorwa byajya mbere byatangijwe ku mugaragaro na nyakubahwa Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Kayisire Marie Solange wari kumwe n'umuyobozi wa Banki y'Isi mu Rwanda Roland Price ndetse n'uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye mu Rwanda ryita ku mpunzi Ahmed Babafal umushinga jya mbere watangijwe ku mugaragaro hasurwa hari kubaka ibyumba by'amashuri 40 izakira abana basaga 1,440 barimo abana b'abanyarwanda baturiye inkambi ndetse n'abana b'impunzi hagamijwe kugabanya ubucucike mu byumba by'amashuri uhagarariye impunzi mu nkambi ya Mugombwa iri mu karere ka Gisagara rwa Gasore Eme yashimye guverinoma y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa bayo bafatanya buri munsi gufasha impunzi imibanire yacu n'abaturage batuye hanze inkambi by'ukuri tubanye neza nk'uko bagenzi banjye babivuze twaje tubasanga baratwakira dutiza imirima turahinga kugeza ubu ngubu nta kibazo dufitanye bijyanye rero n'uyu mushinga uje mu gihe cyose twatubukeneye kuko cyane cyane uzadufasha mu mishinga mito mike tuzadufite itwongerere kugira ngo turebe imibereho yacu ko yazamuka kuruta ko twari turi cyane cyane bijyanye n'aya mashuri nkuko twabivuze n'undi aya mashuri yacu yari mato cyane ukurikiye ugereranyije n'abanyeshuri bahiga nk'abanyeshuri bagera mu 400 by'impunzi ukizeho n'abandi bagenzi babo mu 500 bigera muri 5 byari byinshi ukubwije n'abashuri twadufite amasoko ari n'imihanda burya birajyana nk'amasoko burya abantu bashobora kuba bahinga bagatera imbere ariko batabonye amasoko ntabwo imyaka yabo yagira icyo bamarije rero turishimye cyane ko bajya kutwubakira amasoko badukorera n'imihanda kuko imihanda yacu hanini ntabwo yari imeze neza nubwo tukigera hano barawukoze ariko wasubye kwangirika mu gihe cyose bazaba bawukoze imyaka izajya iva aha ngaha ikagenda no mu mujyi wa Huye cyangwa n'i Kigali mu by'ukuri tuzatwungutse kuko tuzabona inyungu ndetse n'amafaranga aduhagije kugira ngo imiryango yacu itere imbere abanyarwanda baturanye n'inkambi bakiriye izi mpunzi bahamya ko babanye neza cyane ko banavuga ururimi rumwe Sebuhoro Emmanuel atuye mu murenge wa Mugombwa ati impunzi n'abavandimwe bacu tubanye neza twese turi kwiteza imbere hani Mugombwa impunzi tumuranye imyaka 6 muri iyo myaka 6 kubera tuvuga ururimi rumwe tugira n'imico yenda gusa ntabwo kubana nabo byigeze bitugora umubano wacu ni mwiza cyane muri uyu mushinga wajya mbere ikizangirira akamaro ni uko aya mashuri barimo kubaka ibi byumba 20 bizagabanya ubucucike kandi ibi byumba bari kubaka abantu b'inahimugombwa babonye akazi n'impunzi zibona akazi ayo mafaranga ava muri ako kazi abasha gutunga abo bantu bakiteza imbere bakagura mituwere n'abikorera ku giti cyabo ayo mafaranga akabasha kubageraho inaha ngaha muri aka gace kacu tugira ubuhinzi bw'avoka zikahera cyane mbere impunzi itaraza uwo musaruro wadupfiraga ubusa aho zimaze kuzira umusaruro wabonye isoko uhagarariye Banki y'Isi mu Rwanda Roland Price ashima guverinoma y'u Rwanda yakiriye impunzi agahamya ko Banki y'Isi ahagarariye mu Rwanda izakomeza gufasha guverinoma mu kuzamura imibereho y'impunzi mu nzego zitandukanye The World Bank salutes the government of Rwanda Banki y'Isi irashima guverinoma y'u Rwanda yafunguye imiryango ikakira impunzi kuva mu mpera z'imyaka 1990. Turashimira kandi ubuyobozi bw'inzego z'ibanze n'abaturage b'Akarere ka Gisagara bakiriye inkambi ya Mugombwa muri 2014 ubu ikaba icumbikiye impunzi zisaga 11,000.
The World Bank is committed. Banki y'Isi yiyemeje gufasha ibihugu byakiriye impunzi. Mu Rwanda, twishimiye gutanga miliyoni 60 z'amadolari ya Amerika azifashishwa mu mushinga wo guteza imbere impunzi n'abaturage bazakiriye witwa Jambere. Turanashima abafatanyabikorwa bacu barimo Minema, Banki Itsura Amajyambere y'u Rwanda BRD, ifite uruhare runini kuri serivisi z'imari ziri muri uyu mushinga n'ubuyobozi bw'akarere. Turashima kandi ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi ku bufatanye mu ishyirwa mu bikorwa by'uyu mushinga. Soza, munyemerere nshime ko ibikorwa by'uyu mushinga bitangijwe ku mugaragaro. Tubijeje ko Banki y'Isi izakomeza kubaba hafi kugira ngo uyu mushinga ushyirwe mu bikorwa nk'uko bikwiye, kugira ngo ibikorwa byawo bigere ku mpunzi zose n'abanyarwanda bazakiriye. Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi avuga ko guverinoma y'u Rwanda izakomeza gufasha impunzi n'abanyarwanda bazakiriye kwigira no kwiteza imbere. Guverinoma y'u Rwanda yiyemeje uyu mugambi wo gukomeza gushyigikira ko impunzi zibana neza n'abaturanyi babo, kandi tuzabikomeza. Ikindi nuko minisiteri mpagarariye Minema izakomeza gukurikirana neza ishyirwa mu bikorwa by'umushinga, kuko bizaduha imbaraga zo gukomeza no gukora indi mishinga iteye ityo ariko n'indi yisumbuye. Rero uburyo nk'abafatanyabikorwa, nk'abagenerwabikorwa, abaturage, impunzi, muzakora bino bintu neza, muzacunga ibikorwa remezo muhawe. Hanyuma nongere kuvuga ko uyu mushinga utangijwe ku mugaragaro uno munsi. We are launching the project officially today. Umushinga Jambere uzamara imyaka 5. Watangiye mu mwaka 2019 uzasozwa mu mwaka w'ibihumbi 2024 ukagira agaciro ka miliyoni 60 z'amadolari ya Amerika. Ibikorwa by'ingenzi byawo ni ukubaka ibyumba by'amashuri 250, amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro TVET 5, amavuriro 3, kuvugurura ndetse no kwagura imiyoboro 3 y'amazi. Umushinga Jambere kandi uzakora imihanda ifite ibirometero 110. Ibirometero 43 bizubakwa mu karere ka Karongi, naho 67 byubakwe mu karere ka Kirehe. Mu bindi bikorwa byawo harimo kwegereza imari impunzi n'abanyarwanda baturanye mu rwego rwo kwiteza imbere, binyuze mu guhugura no kwigisha abagenerwa bikorwa gutegura no gucunga neza imishinga ibyara inyungu no gutanga amafaranga y'inyunganizi mu gihe inguzanyo yishyuwe neza. Umushinga Jambere uzanafasha kubungabunga ibidukikije mu turere 6 dufite inkambi z'impunzi, hasanwa hangijwe n'amazi ava mu nkambi akaba yarateye ruhurura.